Boss, wigira ikibazo, twebwe gahunda turayifite, ahubwo tubwira tugende. Genda, ahubwo ubundi mwakabaye mwagiye, kuko ubu ngubu bigera babwiriye byakabaye byarangiye. Nizere ko ubu ngubu gahunda mwese muyifite. Ni ukuri rwose. Ngo akazi murakazi? Mbese ako kazi ni bwoko ki? Njye ntako nzi. Akosesha, nkawe waturutse, abantu bose barabona ko bazi akazi bagiye gukora, nkawe waturutse. Ngo naturutse hehe? Njyewe nabonye abantu baje kwaka akazi, nanjye mpita nza kwaka akazi, nza mbabona. Omo, me I no smoke again now. Akosha, wowe ubu ntabwo uri muri ba bantu babona umuntu yibagiye inka bakabura isorori, ko nta soni ugira? Wabonye abantu bari kwaka akazi, uza kukaka. Ahubwo tubwire vuba, utubwe ako kazi ako ariko tugakore, cyangwa nimba nta n'agahari utubwe twigenge. Ubanza ubwenge bwawe bwarajyanye n'uburebure bwawe, ko nta bwenge ugira. Icya mbere cyo dushaka ni akazi, haba umugufiya, haba umuremure, twese dukora akazi kimwe. Icyo nshaka ni akazi, kandi umurimo ntabwo ndusha gukora. Uranyumva neza? Nimba atari akazi ntagahari, njyewe umbwire nisohokere. Ese bose wavuye mu magambo manini n'aka kagabo kagufi, ukatubwira akazi tukajya kwikorera? Icyo nicyo rwose, muve muri ibyo ngibyo dutangiye. Okay, mwese aravuze muceceke. Igisigaye rero ubu ngubu byose twabyumvikanyeho. Akazi rero mwese, si uyu mugabo numvise uri kungura. Akazi ko turakazi. Akazi nababwiye ni akandi, ni ukwica umuntu. Kwica umuntu? Reka reka, njye ntabwo nshobora kwica. Ahubwo mwakabaye mwagiye n'ibyo byose mutari kumundeba se? Ariko rwose turagenda tutamenye amafaranga ugomba kuduhemba. Aka kagabo bakunyeye mu mutwe wanjye, nta soni ugira. Mbese ugira ngo umuntu akorere ubu? Amafaranga ni ahanini 10,000. 10,000? 10,000. Reka reka, njye sinshobora gukorera 10,000 kwica umuntu. Muyakorere mwenyine, njye ndigendeye. Amaraso y'umuntu azababarweho. Genda, ubundi wakwica. Gukura mu nzira akazi. Ibyo nanjye nibyo nifuje rero, niyo mpamvu nabatumije umwaka ahubwo si amafaranga, ubwo ndazi ko yaba igikorwa kirangiye. Ntugire ikibazo, akazi tugiye guhita tugakora neza. Ugarutse bigenze bite ko utakomeje? Bago. 10,000, kuko turi mu bihe bibi, icyo ibirayi birahenze, umuceri, nanjye amafaranga. Kare rwose si ubundi wigiraga amagi ngubu rero hari mwese ngo muri abantu bangahe? Ntabwo batandatu. Akazi mugiye neza ko mugiye gukangukira neza. Okay, nanjye ubu ngubu nari nakubwo, ubwo rero musoza muhita musoza bana mu rugo mbishyura kandi rero mwihuse mwihuse umuntu w'ikirari ariko mbona mu aje. Are you mad or something? Uko utagenda. Ubwo arayaduhaga. Nayabahanye. Bose urabizi, amafaranga yo naye. Ese uwo muntu twicaniye? Amaye gusa, kurikira bari abagenzi bawe. Bo baramuzi se? Nawe waturutse koko, wabakurikiye se wumve ko ushaka akazi? Ariko bose kwica umuntu. Tongera ndapfa aho ngaho. Ese hari na vasiko haba ugiye kwica azakubaza? Ngaho ziba nabi. Ndagirana.